Burya nta kigendera ubusa ngo gihere. Iyo ugiye mu Buyapani na n'ubu biroroshye kumenya ko habereye intambara y'isi, cyane ko ibisigisigi bya za bombe bikihabarizwa na magingo aya, ngo abana batagira ingingo baracyavuka, byose biturutse kuri bwa burozi bwa bya bisasu bibiri by'Abanyamerika, nubwo imyaka irenga 70 itambutse. Mu Rwanda biroroshye kujya ku nkiko z'aho igihugu cyahoze kigarukira ngo umenye ko iki kigeze kuyoborwa n'umwami w'agatangaza, ngo uzasanganirwa n'amajanja ndetse n'amacumu y'igicucu Ruganzu. Uyu nawe yagacishijeho hambere aha. Aha naho twerekeje hari bimwe mu birango bitwereka ko habayeho impinduka zidasanzwe koko. Aha harimo indirimbo yubahiriza igihugu cyabo, aho amwe mu magambo yayo ateye ubwoba, nk'aho bakubwira bati: "Ibendera ry'amaraso rirazamuwe." Ese waba uri kumva guhinda kw'abo basirikare biyenza kubi baje babagana ngo bace amajosi abahungu n'abagore banyu? Twagiye, bana b'igihugu cyacu, umunsi wo kwihesha ikuzo n'uyu. Ni La Marseillaise, indirimbo yubahiriza igihugu cy'Ubufaransa, kimwe mu bisigisigi kikaba na kimwe mu birango bitatu byasizwe n'impinduramatwara z'Ubufaransa, Révolution française. Hambere, nubwo ntari mpari, kuyobora ngo byasabaga kuvukana imbuto, maze umwami akayobora uko ashatse, akaramwa nk'akamana gato, ingoma igafatwa n'umuryango umwe, maze utagendera muri uwo murongo ugatangwa, ukamanikwa nyuma yo kunyagwa n'umuryango wose. Gusa bijya guhinduka, byose byahereye muri icyo gihugu, ariko bisaba ubwitange no kumeneka kw'amaraso. Ubwigenge cyangwa urupfu niyo yari intero. Iyi niyo ntandaro ya repubulika mu Burayi yaje gusakara ku isi nzima, itijwe umunini na Napoleon Bonaparte, wabicengeje mu batuye uwo mugabane ku neza no ku nkota. Révolution française na Napoleon Bonaparte nibyo tugarukaho uyu munsi. Ijwi ni irya Jado Dukuze. Intambara y'imyaka 7 hagati y'Abongereza n'Abafaransa, ndetse n'intambara yo kwibohora kwa Amerika hagati ya leta 13 zo muri Amerika ya Ruguru n'Abongereza, zombi tuzagarukaho mu biganiro byacu bitaha, zasize Ubufaransa iheruheru, dore ko iki gihugu cyazigizemo uruhare mu buryo buziguye n'ubutaziguye. Ibi byatumye ubukungu bw'iki gihugu bumanuka cyane, ndetse bitangira guteza umwiryane imbere mu gihugu. Mu mwaka w'1774 nibwo umwami Louis wa 16 yimaga ingoma, asimbuye sekuru Louis wa 15. Uyu yasanze igihugu gikeneye amafaranga, ariko ntiyagarukiraho, ahubwo ahita yishora mu ntambara yo kubohora Amerika yo mu mwaka w'1778. Uyu yahise ashaka kuzana impinduka, ahinduranya ba minisitiri b'imari, ariko ntabwo byamuhiriye. Icyashobokaga icyo gihe kwari ukongera imisoro, ikintu nacyo cyazanye umwiryane mu bavuga rikijyana. Ubwo yazaga ku ngoma, Ubufaransa bwari butuwe n'abagera kuri miliyoni 26, bukaba igihugu cya kabiri gituwe i Burayi inyuma y'Abarusiya, ndetse na kimwe mu bikize bigaragara. Ibi ariko byagiye bikendera umwaka ku mwaka, ahanini bikajyana n'ibiza bitoroheye iki gihugu. Mu mwaka w'1785 iki gihugu cyibasiwe n'amapfa yatewe n'izuba ryacanye ubutazima, mu gihe nyuma y'imyaka 2 haje kuza imyuzure yangije byinshi. Ibi byose byajyanaga no kwiyongera kw'ibiciro by'ibinyampeke, maze inzara itangira kunuma muri iki gihugu, aho umugati wabonaga umugabo ugasiba undi. Iki ni kimwe mu byatumye hatangira imyivumbagatanyo. Icyo gihe kandi abaturage b'Ubufaransa bari bagabanyije mu byiciro bitatu by'ubudehe. La noblesse cyari icyiciro cya mbere, kirimo abo mu muryango w'ibwami ndetse n'abandi bafite kwitunga. Icyiciro cya kabiri cyarimo abihaye Imana bitaga clergé. Icyiciro cya gatatu cyari cya rubanda rusigaye, gusa kikabamo benshi mu baturage, ni abagera kuri 97% by'Abafaransa bose. Ibyiciro bibiri bya mbere ariko byari bifite uburenganzira bwihariye, harimo no gusonerwa mu gusora imisoro, nyamara aribo bafite amafaranga, ikintu nacyo cyateraga umwiryane mu baturage. Ni umurage n'amateka. Ibi byiciro bitatu kandi byarahagararirwaga mu nteko ishinga amategeko yari izwi nka Etat Généraux. Iyi ariko yateranaga rimwe mu kinyejana. Mbere yo guhura mu mwaka w'1789, yaherukaga guterana mu mwaka w'1614. Nyuma y'amatora, abagombaga kuza muri Etat Généraux bari abadepite 1201. Muri aba harimo 303 bahagarariye abihaye Imana, clergé, bari 100,000 ubundi muri rusange. Aha kandi harimo abagera kuri 291 babaga bahagarariye abagera ku 400,000 bo mu cyiciro cya noblesse cyangwa se ab'ibwami. Abasigaye bose ba rubanda rusanzwe babaga bahagarariwe n'abadepite 610 bahagarariye 95% by'abaturage bose b'Ubufaransa. Ibi ariko ntabwo byari bihagije, kuko byibura amavugurura yari yarakozwe n'ubwami yari yaratumye abadepite ba rubanda rugufi aribo bagira umubare munini mu nteko, nubwo utari ujyanye n'uko bangana. Gusa ikibazo aha ni uko iyo hajyaga gukorwa amatora, batoraga hakurikije icyiciro aho kubara abantu. Ibi byatumaga ibyiciro bibiri bya mbere byihuza, bigatora amategeko akomeza kubarengera no gutsikamira rubanda rugufi rwisangaga buri gihe rufite ijwi rimwe kuri atatu muri iyi nteko yari izwi nka États généraux. Ibibazo byari mu gihugu cy'Ubufaransa, cyane cyane by'ubukungu, urebye niyo byatumye umwami Louis XVI atumiza inteko ishinga amategeko ngo iterane nyuma y'imyaka irenga 150 itaba. Ku ruhande rumwe, abaturage bumvaga ko kera kabaye bagiye kuvugirwa, cyane ko mbere gato yaho ari ubwo umwami yari yemeye ko abahagarariye rubanda rugufi bakwiyongera bakikuba kabiri. Mbere yo guhura kw'aba twakwita abadepite, buri cyiciro muri bya bindi bitatu twagarutseho cyari cyanyuze mu bo gihagarariye, niko kubasaba ibyo bazavugira mu nteko. Ibi byose baje kubikusanyiriza mu makayi y'ibyifuzo, cahier de doléances, maze biza kurangira inteko iteranye aya makayi amaze kugera ku 60,000, nk'uko bigaragara ku rupapuro rwa 56 rw'igitabo Histoire et Géographie, 4e édition, cyanditswe n'isinzi ry'abanditsi bayobowe na Professeur Remy Natu. Inteko États généraux yaje guterana. Umunsi wa mbere wayo waje kuba tariki ya 5 Gicurasi 1789 muri hoteli Menu Plaisir ni Versailles ibwami. Kuri uyu munsi wa mbere ariko, abahagarariye rubanda baje gutungurwa n'uko ijambo rirerire ryavuzwe na Jacques Necker wari ushinzwe ubukungu, mu gihe bo bari biteze ko hari impinduka ziri bukorwe ahanini mu miyoborere y'igihugu yakandamizaga rubanda rugufi. Ikindi kandi, aba baje kwimwa uburenganzira bwo kwicarana n'abo muri bya byiciro bibiri bya mbere, noblesse na clergé. Aba ba rubanda rugufi baje gushyirwa efiyo muri rubyiro. Icyaje kubakomerera cyane ariko ni cya kindi n'ubundi, ni uko umwami yanze ko amatora yo mu nteko yajya akorwa habazwa ijwi rya buri muntu, vote par tête, aho kubara ibitekerezo bya buri cyiciro, vote par ordre, dore ko byatumaga bisanga bafite ijwi rimwe gusa muri abiri ya bya byiciro bya mbere byari byanabitaruye. Nyuma y'ukwezi kw'impaka zitigeze zitanga umwanzuro, tariki ya 17 Kamena 1789, abadepite ba rubanda babifashijwemo n'umupadiri umwe witwaga Sieyès wari waje ahagarariye abihaye Imana, clergé, baje kujya ku ruhande, cyane ko batangazaga ko bahagarariye 96% by'abaturage. Aba bahise bavuga ko aribo ntumwa za rubanda za nyazo, maze icyari États généraux kiba Assemblée nationale, inteko ishinga amategeko ya nyayo. Ibi ngibi umwami Louis XVI kubibona ntabwo yatereye iyo, ahubwo yahise ategeka ko bafunga salle ya Menu Plaisir yaberagamo iyi nama y'aba badepite ba rubanda. Hari tariki ya 20 Kamena uwo mwaka. Aba bahise basohoka, niko kugana mu yindi salle yakinirwagamo umukino wa paume, wagereranya na tenisi y'ubu. Iyi nayo yari hafi y'ingoro y'umwami Versailles. Ubwo bari bageze muri iyi salle, aba badepite bahise barahira indahiro bisi y'umukino wa paume, serment de jeu de paume, yavugaga ko batazigera bayisohokamo badatoye itegeko nshinga rishya ryagombaga kuyobora igihugu cyose cy'Ubufaransa, cyane ko kuri bo bumvaga bahagarariye abaturage bose b'Abafaransa, bityo ko abandi badepite nibabyifuza bazabiyungaho. Bidatinze, benshi mu bari bahagarariye abihaye Imana, clergé, baje kubasangamo, mu gihe abadepite 47 bo mu cyiciro cya noblesse nabo babiyunzeho. Nyuma y'iminsi 3 abangaba bateranye, umwami yongeye gutumiza indi nama yagombaga guhuza abadepite bose. Nyuma yo kuvuga icyo abahamagariye, umwami yaje gutegeka abo badepite kwitandukanya, buri cyiciro kikajya mu cyumba cyacyo kwiga ku bijyanye n'impinduka mu misoro. Abadepite bo mu cyiciro cy'ab'ibwami, noblesse, bahise bahaguruka, ndetse n'abo mu bihaye Imana baza kugenda. Abadepite bahagarariye rubanda rugufi ariko na bamwe mu bahagarariye abihaye Imana baciriritse bo banze guhaguruka. Uwari uyoboye amajambo uwo munsi, le marquis de Drey-Brézé, niko kubegera bibutsa itegeko ry'umwami. Aha ariko Barry wari watowe nk'umuvugizi w'inteko nshya yahise amwegera, niko kumubwira ati: "Genda ubwire uwagutumye ku inteko ishinga amategeko nta muntu n'umwe ushobora kuyitegeka." Mu gihe uyu nguyu yarimo atabyumva neza, Comte Mirabeau nawe yahise ahaguruka amubwira mu magambo y'Igihorande, niko kugira ati: "Nous sommes ici par la volonté du peuple français et nous ne partirons que par la force des baïonnettes." Turi hano kubw'inyungu z'abaturage b'Abafaransa, kandi kudusohora kereka mukoresheje za bayoneti. Uyu munsi turi kukubwira kuri Révolution française yabereye icyitegererezo ibindi bihugu, ko abaturage bashobora guharanira uburenganzira bwabo, ndetse n'uburyo Napoleon Bonaparte yaje kuyikwirakwiza hirya no hino. Umwami Louis XVI yabaye nk'urushijwe imbaraga na rubanda, niko kureka iyi nteko iraterana. Gusa yaje kubanza kubwira abadepite ko bazasohoka batabaye. Gusa bakoraga amanywa nijoro ngo byibura bazongere kubarogoya hari aho bagejeje umushinga w'itegeko nshinga rishya. Uyu mwami ariko yaje guca inyuma, atumizaho ingabo 20,000 zagombaga kugarura umutuzo mu mujyi wa Paris wari utangiye kugaragaramo imvururu za hato na hato. Nyinshi muri izi ngabo harimo izivuye hanze z'abacancuro. Uyu mwami kandi, nyuma yo kugirwa inama n'umugore we Marie Antoinette, byavugwaga ko anamuyoboreramo, yaje guhita asezerera bamwe mu baminisitiri be yashinjaga gukorana na rubanda, ku isonga hakaza Necker wari ushinzwe ubukungu. Gusezerera Necker byateje umwuka mubi mu baturage kuko bamwibonagamo. Ibi byatumye tariki ya 12 Nyakanga umunyamakuru Camille Desmoulins ahamagarira abaturage kwirwanaho, cyane ko kuri we kwirukana Necker ari ukubasimbura. Abaturage batangiye kwigaragambya, ndetse bamwe batangira gushinja umwami Louis XVI ko ingabo yazanye ari izo kunaniza inteko yarimo yiga itegeko nshinga, cyane ko amakuru yo guhangana kwayo n'umwami yari yarangije kugera hanze. Mu ijoro ryo kuwa 12 rishyira 13, abaturage bo mu murwa mukuru i Paris bishyize hamwe, niko gushinga umutwe w'ingabo wagombaga kurinda inteko ya rubanda. Bukeye bwaho tariki ya 14, ibintu byaje kuba bibi mu mujyi wa Paris. Imvururu ziriyongera, amazu aratwika, amaraso arameneka, umugambi uracurwa wo gutera kasho ya Bastille yafatwaga nk'ikirango cy'ubwami kuva hambere mu ntambara y'imyaka 100, ikaba yari inabitse intwaro zitandukanye. Aba koko baje kuyitera, gusa ubwo bayiteraga yarimo imfungwa zirindwi gusa, harimo abasazi babiri n'undi wari ufunzwe azira gufata ku ngufu umuntu. Ibi ariko sibyo byari biraje ishinga abo Banyapari, kuko icyo bashakaga kwari ugushyira hasi Bastille, bakigarurira intwaro, ndetse bakereka ubwami ko bafite imbaraga. Meine Herren, Land gezogen! Land gezogen! Zum Angriff! Vorwärts! Halt gleich! Halt die Gefangenen! En position de tir! En position de tir! À vos commandements! Aba baje kwambikana n'abarinzi baho bari biganjemo Abasuwisi, maze birangira bahabohoje tariki ya 14 Nyakanga 1789. Iyi tariki ifatwa nk'intangiriro y'impinduramatwara z'Ubufaransa, Révolution française, ndetse na n'ubu uyu nguyu uracyari umunsi mukuru mu gihugu cy'Ubufaransa. Ikiganiro ni cya kindi ukomeje gutega amatwi. Uko izi mvururu zose zakorwaga, niko umwami yabaga ari aho yirebera, nta kintu yigeze abikoraho. Mwene nyina Comte Artois, waje kuba nyuma Charles wa X, yahise afata icyemezo cyo kuzinga utwangushye arahunga, maze akurikirwa n'abandi batari bake. I Paris, komite y'abaturage yaje kwishyiriraho umumeya mushya, hatorwa Jean Sylvain Bailly. Bailly wari umuvugizi w'inteko ishinga amategeko. Aba kandi baje gutora Lafayette nk'umuyobozi w'ingabo zirinda igihugu. Aba bombi bagombaga gusimbura abategetsi b'umwami. Indi mijyi yahise yunga mu buryo umurwa mukuru, maze nayo ikora nkabyo. Umwami yanze kwanga izi mpinduka ngo atiteranya na rubanda, ndetse yemera kugarura abaminisitiri yari yarirukanye kugira ngo arebe ko amahoro yahinda, ariko ntabwo byari bihagije. Mu byaro ubwoba bwari bwinshi ku baturage, bumvaga ko abakire baho bazabihimuraho bitewe n'ibiri gukorwa i Paris. Mu kwirinda ibi, abaturage bahagurukiye rimwe, niko gutwika inzu zose z'amashato, ndetse banatwika impapuro zose basinyagaho ko bemeye guhakwa n'abo bayobozi babo bitaga abasenyeri. Aba kandi biraye mu bihingwa, barangiza nk'abatazasonza ejo. Ibi byateye impungenge inteko ishinga amategeko, maze tariki ya 4 Kanama batora itegeko rica ubuhake burundu. Bidatinze tariki 26 ukwezi kwa 8 nibwo haje kujyaho itangazo ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu bw'umuturage. Iri tangazo ryari rifite ibika bigera kuri 17, aho ryatangiraga rigira riti: "Abantu bose bavukana uburenganzira bungana bwo kwishyira ukizana." Iyi tariki yari ingenzi mu mpinduramatwara zo mu Bufaransa. Si vous êtes du côté de la nation, mettez le bonnet des patriotes. Volontiers. Ibi ntabwo byashimishije abaturage b'i Paris, maze tariki ya 5 Ukwakira abagore bo muri uwo mujyi niko guhaguruka bajya kureba umwami Versailles. Uyu nawe ntabwo yanze kubakira, ahubwo yabijeje ko agiye gukora impinduka zijyana no kwishyira ukizana kw'Abafaransa. Aba ariko ntabwo banyuzwe. Igice kimwe cyabo cyaje gusagarira abarinzi b'ibwami, maze bicamo babiri. Umwami yaje kugira ubwoba, niko kwimukaza mu murwa mukuru i Paris, aho yagombaga kurindwa n'ingabo z'abashakaga impinduka. Ibi byose byabaga mu gihe Inteko Ishinga Amategeko yarimo ishaka uburyo yakemura ikibazo cy'ubukungu cyari mu gihugu. Mu isanduku ya leta amafaranga yari yarashizemo, maze aba niko gufatira imitungo y'abihayimana, kuko yari ifitwe na Kiliziya Gatolika, kugira ngo abaturage babone icyo kurya, kuko inzara yaranumaga. Guhangana kwaratangiye hagati ya kiliziya n'aba bashakaga impinduramatwara, ndetse bicamo ibice abapadiri. Kera kabaye, itegeko nshinga ryaje gutorwa tariki ya 3 Nzeri 1791, maze ryemeza ko habaho ubwami bugendera ku itegeko nshinga nk'uko byari bimeze mu gihugu cy'Ubwongereza, monarchie constitutionnelle. Aha umwami Louis XVI yarekeye aho kuba umwami w'Ubufaransa, aba umwami w'Abafaransa. Gusa uyu akaba yari agifite ububasha bumwemerera kwanga bimwe mu byemezo byemejwe n'Inteko Ishinga Amategeko. Umwaka wakurikiye wabaye uwo guhangana hagati ye n'inteko y'abaturage akoresheje droit de veto. Ikibazo cya mbere cyaje kuvuka aha ni icy'impunzi z'Abafaransa ziganjemo abahoze bakomeye ibwami bari barahungiye mu mahanga. Aba bakomezaga kotsa igitutu ibihugu bahungiyemo ngo bigire icyo bikora bihagarike izi mpinduramatwara zari zitangiye mu gihugu cyabo. Tariki 31 Ukwakira, Inteko Ishinga Amategeko yahise itora itegeko rivuga ko abahunze bose bagaruka mu gihugu mu gihe kitarenze amezi 2, cyangwa ibintu byabo bikanyagwa burundu. Aba badepite kandi bahise basaba umwami guhaguruka, maze bakarwanya ingabo za bamwe mu bahunze bari baragiye bakora mu mahanga. Ibi byose ariko umwami Louis XVI yakomezaga kubirenza ingohe, ikintu cyatumye abaturage batangira kumwanga urunuka. Aha ariko Louis XVI yaje kwemera ko Ubufaransa bwajya mu ntambara, yizeye ko bwatsindwa maze akigarurira ubutegetsi. Aba bahise bashora intambara mu bihugu bitashakaga impinduramatwara, birangajwe imbere na Autriche ndetse na Prusse yaje kuba Ubudage nyuma. Aha mu rwego rwo kongerera morale Abafaransa bari ku rugamba, muri Mata y'1792, meya w'umujyi wa Strasbourg yaje gusaba umwe mu bajenerali be, Joseph Rouget de Lisle, wari n'umuririmbyi kabuhariwe, guhimba indirimbo yazana ishyaka ku rugamba. Uyu yaje gukora mu nganzo, niko gushyira hanze indirimbo ku ntango yari yahawe akazina k'indirimbo y'intambara z'ingabo za Rhin. Benshi batangiye kuyiga. Gusa mu mujyi wa Marseille hatangiye igikorwa cyo gushaka abakorerabushake bagombaga kujya mu mujyi wa Paris kurwana n'abanzi bari bateye igihugu. Buri umwe aha yahabwaga impapuro zanditseho indirimbo, maze niko kuyiga ku bwinshi, bamanuka i Paris bayiririmba, biza no kurangira iyihawe akazina ka La Marseillaise, indirimbo y'Abanyamarseille. Inyikirizo y'iyi ndirimbo yaje kuba nyuma indirimbo yubahiriza igihugu cy'Ubufaransa kugeza na magingo aya, igira iti: "Mufate intwaro bene igihugu, mujye muri za batayo, tugende, tugende, maze amaraso yacu ariyo yuzura mu mirima yacu." Aha ngo bakaba barerekanaga ko ari igihe cyo kwitanga ngo batabare igihugu cyababyaye, nk'uko iyi ndirimbo ikomeza ibitangaza. Ku ntango muri iyi ntambara Abafaransa babanje gutsindwa, ndetse ingabo z'abanyamahanga zinjira mu gihugu zitangira kucyigarurira. Ubwoba bwabaye bwinshi ku baturage, niko kwirara ku bakire b'ibwami, nobles, bashinjaga ko babagambaniye ntibarwane. Aba barabishe karahava, ndetse imfungwa zose zari zarafungiye kurwanya impinduramatwara ziricwa. Umwuka utangira kuba mubi mu murwa mukuru Paris, ndetse no mu Bufaransa hose hatangira ubwoba. Mu ijoro rya tariki ya 10 Kanama 1792, abaturage barahagurutse ku bwinshi, niko gutera ibwami, bica abarinzi b'Abasuwisi, maze umwami bamushyira mu nzu y'imbohe. Ubwicanyi bwari butangiye kugira indi sura. Abo bitaga abasanculottes, cyangwa se abantu batigeraga bambara amakabutura, batangiye kwica umuntu wese wari ufite aho ahuriye n'ubwami. Aba biyise abasanculottes cyane ko icyo gihe mu Bufaransa abakire ndetse n'abantu b'ibwami babaga biyambariye amakabutura, maze aba bahitamo kwambara amapantaro nk'ikimenyetso cy'ubukene, niko kwiyita abasanculottes, ba nta kabutura. Ubu bwicanyi bwiswe ubwo mu kwezi kwa cyenda bwakoze akantu mu Bufaransa, ndetse busiga ibice bibiri mu Nteko Ishinga Amategeko. Igice kimwe cyari cy'abo bitaga Abagirondins, bashakaga gucisha make ngo bajyane ibintu buhoro buhoro, mu gihe ikindi gice cyarimo abo bitaga Abamontagnards, biswe gutya kubera kwicara mu myanya yo hejuru mu nteko, mu misozi nyine, montagne. Aba Bamontagnards bashakaga ko ikijyanye n'ubwami cyose kimeswa, cyicwa, gikurwaho, gihanagurwa mu Bufaransa. Impaka zabaye ndende zibura gica. Ubwicanyi n'intambara byarakomeje, ariko bitunguranye tariki 20 Nzeri 1792, ingabo z'Abaprusse n'iz'Abautriche ziza gutsindwa, zikurwa mu Bufaransa, zirirukanwa, aho Abafaransa ngo bazihigitse baririmba indirimbo ya La Marseillaise. Contre chaque Nyuma yaho indi nteko nshingamategeko yahise itorwa, noneho itowe n'Abafaransa bose b'abagabo, suffrage universel, bitandukanye n'iya mbere yari yatowe hakurikije uko batanga imisoro, suffrage censitaire. Iyi yaje gufata akazina ka Convention, ijambo bari bibye muri Convention y'Abanyamerika. Iyi yahise iterana tariki 22 Nzeri 1792, maze ihita ikuraho ubwami burundu. Aba banahise batangira kuburanisha umwami, binakorerwa muri iyi Convention. Aha naho hagaragaye guhangana hagati y'Abajihonde batifuzaga kugirira ikibi umwami, ndetse n'Abamontagnard barangajwe imbere na Robespierre bifuzaga guca umutwe Louis XVI. Tariki ya 3 Ukuboza uwo mwaka, Robespierre ahagarariye bagenzi be yasabye ko umwami yakwicwa ashinzwe ibyaha yakoreye abenegihugu. Abadepite b'Abajihonde bo bumvaga ko ibyabaye byabaye, ko kwica umwami byazana umwuka mubi mu gihugu, mu gihe hari harajemo agahenge nyuma y'isozwa ry'intambara ndetse n'iyimakazwa rya demokarasi. Abamontanyari ariko ntabwo babikozwaga. Aba bashinjaga umwami akagambane ko ku rwego rwo hejuru, bakamushinja kubajijisha ababeshya ko bari kumwe ubwo impinduramatwara zari zitangijwe, ndetse bakanamushinja kugerageza guhunga igihugu no kumvikana n'abanyamahanga. Mu matora yo mu nteko yamaze amasaha 36, abadepite 707 kuri 718 bemeje ko umwami kimuhama. Yari intsinzi y'Abamontanyari, ndetse birangira umwami akatiwe urwo gupfa, maze tariki 21 Mutarama 1793 aramanikwa, yicirwa mu ruhame bamugiyotinnye. Guillotine cyangwa se kugiyotina bwari uburyo bwo kwica umuntu wakatiwe urwo gupfa, bwamenyekanye cyane cyane muri iki gihe cy'impinduramatwara zo mu Bufaransa. Aha bakoreshaga igikoresho gityaye cyahitaga gikuraho umutwe kikawuca. Nyuma y'urupfu rwa Louis XVI ariko, abami b'ibindi bihugu batangiye kubona izi mpinduramatwara z'Ubufaransa mu yindi sura. Ubwongereza ntabwo bwigeze bwishimira uburyo Ubufaransa bwari bwarigaruriye Ububirigi, kandi aricyo gihugu Abongereza bacishagamo ibicuruzwa byabo. Aba niko kwifatanya na Autriche, Prusse na Espagne, maze bajya inama yo gutera Ubufaransa. Aba baje no kugera ku ntego zabo, kuko baje guhigika Abafaransa mu Bubiligi, maze basigaye batekereza uburyo bazakuraho iki gihugu burundu. Nyuma yo kubona ibi, Convention yahise itangaza ko igihugu kiri mu bihe bidasanzwe, niko kwinjiza abasirikare 300,000 bashya bagombaga kurinda umupaka. Aha kandi hahise hashyirwaho urukiko rw'impinduramatwara, Tribunal Révolutionnaire, rwari rushinzwe gucira imanza abagambanyi n'abandi bashaka kurwanya impinduramatwara. Uru rwari ruteye ubwoba, benshi bararutinyaga. Uwajyagayo wese yabaga azi ko iminsi ye yo kubaho ibaze, kuko bahitaga bamugiyotina badatindiganyije. Tariki ya 6 Mata uwo mwaka w'1793 nibwo iri huriro ry'abadepite ryazaga gufata igihugu rigishyira mu maboko ya komite y'abantu bake barangajwe imbere na Maximilien Robespierre. Aha ryari itangiro ry'ubutegetsi bw'igitugu cy'abo bitaga Abajacobe barangajwe imbere na Robespierre. Ku ntambara zo hanze hahise hiyongeraho iz'imbere mu gihugu z'abantu bamwe bashakaga ubwami, ndetse n'ababonaga ko izi mpinduka zikabije. Ibi ariko byatumye benshi bicwa. Abadepite bo mu ishyaka ry'Abajihonde bajyanaga ibintu gake nabo baje gufungwa, barakatirwa, bahita babagiyotina. Abafaransa bari barahunze iyo bagarukaga bahitaga bakatirwa bakagiyotinwa. Uwabaga wese akekwa nta kindi kintu bahitaga bamugiyotina. Mu Bufaransa hatangiye icyo bise ibihe by'ubwoba budasanzwe, Grande Terreur, Reign of Terror. Ibi byasize abagera ku 20,000 bose bagiyotinwe nyuma yo kuburanishwa ku mpamvu imwe cyangwa iyindi. Marie Antoinette yagiyotinwe amezi 10 nyuma y'umugabo we. Abamontanyari bigaruriye Ubufaransa, babiba icyikanga mu baturage bose. Intangiriro z'umwaka w'1794, Ubufaransa bwari bwarashegeshwe cyane n'intambara zo hanze n'iz'imbere mu gihugu zanatumye bucikamo ibice. Nyuma yo kwica Abajironde, Robespierre yaje gushwana na bamwe bo mu ishyaka rye ry'Abamontanyari. Aha ariko ubwo yarimo ategura uburyo yabagiyotina, benshi mu badepite bari barambiye igitugu cye nabo baje gutora itegeko rimuhagarika, ndetse nawe aza kugererwa mu kebo yagereragamo abandi, aragiyotinwa, acibwa umutwe. Ibihe by'ubwoba byahise birangira ubwo ngubwo. Ubufaransa bwaje gushyirwa mu maboko y'abadiregiteri batanu bari bamaze guhigika Robespierre. Aba ariko baje guhura n'akazi gakomeye karimo abaturage bifuzaga kugarura umwami, ndetse n'ingabo zo hanze zirangajwe imbere n'Ubwongereza zashakaga guhigika Ubufaransa burundu. Ibi byose ariko byaje kuburizwamo n'umujenerali muto waje kugarura ituze n'ikuzo mu Bufaransa, Napoleon Bonaparte. Uyu nawe yaje nk'iyagatera. Reka ahubwo tugushimire kuba waduteze amatwi kuri uyu munsi. Njye na Jado Dukuze, na Jado Dukuze, na Jado Dukuze.